hafaho banza kani kiki kiki go numuka go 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 kiki mama way hey go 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 nara babwiye ngo ibi bintu no bisaba do sinicama ki hano twari turi mitsutsu bamukubita mitsutsu yicwa bimeze bite bambi mitsutsu yarakubiswe mitsutsu hano yarakubiswe twabonye bakure yuzambaraga cyabuye wa mushonji ubuye ryo kuri krypton ndidaje reka mbanzana nimurike mwereke ko nari nimwe nagafuka imvugo ari mwe na nimurike turi umweye mburwa ubundi turi imbaraga ikivejuru cyanyweye mburwa turi imbaraga dore kwimurika arabanzana nimurika nyine yereke cyuki hari imurika turi imbaraga mburwa ubundi guha imbaraga dodo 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 do. Urashize akarabo kikanga turi imbaraga niki niki